Coach match yarimo determination ku mpande zombi irangiye igiye ku ruhande rwanyu manota 3-1 muyegukanye ni ihanalize wadukorera umunsi. Ya mbere na mbere no gushimira abasore uburyo bitwaye kuko ya Kiyovu ni ekipe nziza nayo umuntu mu byukuri ntabwo yabura kwishimira kuko yaba twebwe yaba abo twerekanye ngira umukino mwiza muri mukino imishaka nko ari ubivuze. Kuri twebwe rero nka ekipe yari turi imbere twumvaga twifuza kwitsinda ngira ngo match twayitangiye neza tuyoboye umukino twari dufite confidence ku mupira twubaka neza tugeza no gushaka ndetse n'uburyo bwo gutsinda ibitego ariko birumvikana twakinaga na ekipe ikomeye ibyo ntabwo umuntu yabura kubivuga so iyo watsinze ubundi ngira ngo nta kintu kinini wavuga no gushima ibyagenze neza ndetse no kwishimira niyo nsinzi no gutegura ibindi biri imbere muri metero nka 30 adversaire mwagerageje kumutuma atabona uburyo buri danger yari consigne tutubire ya sure yari consigne kuko imbaraga za Kiyovu ziri hagati kuri bio zikaba kuri safe ndetse na forward ariko birumvikana nibo batanga imipira ijya kwa kirongozi ndetse na Juma hanyuma imipira iva ku mpande birumvikana iturutse kuri abo bantu babiri nivamo ibitego ngira ngo twagerageje gutanga amabwiriza ahagije gupressinga cyane ku ruhande dusaba abakina imbere cyane ku ibumoso n'iburyo kuza gufasha abakina inyuma ku ruhande rw'iburyo ndetse n'ibumoso ariko nanone Abedi na Pasinao bari bafite izo nshingano ko Kirongozi na Juma n'abakinnyi bakina badasohoka cyane ahubwo bakina binjira ngira ngo rero byaduhiriye ntabwo babonye uburyo bwinshi nubwo wenda Kirongozi yacishagamo agacisha imipira myinshi imbere za mu gice cya mbere ariko nabyo ngira ngo mu gice cya kabiri twagerageje kubikosora kuko abamuhagiye imipira niwo twagerageje gushyiraho igitutu kugira ngo ntibongere kurasa imipira mu migongo yacu ngira ngo rero navuga ko byaduhiriye n'uburyo twabo twagerageje kubukoresha neza kandi koko muri match nk'izi ngizi ntabwo bisaba kubona mu occasion menshi nuko icya mbere nuko izo nkeya ubonye ushobora kuzibyaza umusaruro rero nicyo cyari kinyuranyo naho ubundi Kiyovu ni ekipe nziza ntabwo twavuga ko twayirushije cyane ni ekipe yashobora kuba yadutsinda kuko natwe tuyitsinze komantari kuma karita no gutsinza ariko ubonye amakarita atatu y'umuhondo harimo ayo wavuga abakinnyi bihesheje n'ubushize niko byagenze by'umwihariko kuri Ismail Amoro minota mike yakinnyi bagize amakarita abiri komantari kuri ayo makarita ya makarita byo birumvikana yego haba hari mishaka ngira ngo nago navuga ko mu ari amakarita bihesheje kuko wayibonye wese hari icyo yagerageza agakuramira nubwo mumoro yayibonye minota ya nyuma ariko birumvikana po Kiyovu yifuzaga guhita atangiza umupira ngo ujye kwataka birumvikana ko rero yababujije guprogressa muri atake yabo hanyuma of course byari muri avantage yacu biri muri disadvantage ya Kiyovu navuga rero ko
you.